So guys, tugiye kugendana step by step mbereka ukuntu twiyandikisha muri Coazaje. Iyi ni part 3, niba utararebye part 1 na part 2, ndasiga link zazo muri comment ya mbere kugira ngo mugende murebe part 1 na part 2 ya Coazaje uburyo ikorwamo. So iyi ni part 3, so tugendane gatanu kandi. Icyo usabwa ni iki kugira ngo wiyandikishe muri Coazaje? Urasabwa nibura koa 62. Ubundi kwiyandikisha hakenerwa koa 60, ariko kuko tuzigurira muri exchange haba hasabwa koa 2 zo gukatamo. Ako kantu ngira ngo urakumva. So iyo tugiye gukora iyi step tugomba kuba dufite nibura hano muri exchange dufitemo koa 62 nk'uko mbivuze, turi buze kohereza muri OKX wallet. Ngira ngo ibyo bibiri niba wararebye part 1 na part 2 uzi kubitandukanya. So igihe muri exchange yawe nako ufitemo ubigenza ute? Urabanza ukagura amadolari, nibura minimum abe amadolari 3 abari ugura. Hari uburyo bubiri bwo kuyagura, gusa uburyo bwa kabiri burahenze, ariko reka dukore uburyo bwa mbere bworoshye. Uraza hano kuri utu turongo, ahangaha hari utudomo ukoreho, numara gukoraho umanuke hano hasi uze hano handitse P2P trading ukoreho. Numara gukoraho barakubwira ngo scroll to continue, scrolling, gumye scrolling. Hano bakubwire ngo start P2P demo, uyihorere ukore hano kuri skip ahead. Hano urabugeze muri P2P, ukore hano done. P2P twayigezemo. Turabona ko hari buy hari na sell. Buy ugiye kugura idolari, sell ugiye kugurisha idolari. Twe turashaka kugura idolari. Turebe uyu muntu wa mbere, urabanza ukareba niba ari online. Urabona uwa mbere ari online, ariko agurisha guhera ku 500 kugera ku 500. Uri kubibona? Ukaza kuri uyu agurisha guhera ku cyane 1400 cy'amafaranga y'u Rwanda kugera ku 321. Uyu we twakorana kuko dushaka kwigurira amadolari make, n'utudolari 3, ngira ngo urabibona. So icyo uhita ukora hano kuri buy. Iyo ukoze kuri buy hano bahita bakubwira ngo ushyiremo amount ushaka kugura. Urabona uyu wagurisha idolari ku 1475. Hano dushaka amadolari 3. Ubwo reka dushyiremo 4500 turebe. Na 3 n'ibice 05. Ubwo ni aya mafaranga usabwa kugira ngo uze kugura utudolari uza kuguramo amakoa. Ngira ngo muri kubireba. Iyo umaze gushyiramo urongera ukamanuka hano hasi. Payment method ni MTN Mobile Money, ni uburyo umwishyuramo. Payment window cyangwa umwanya bimara ni minota 15. Status ari online. So iyo umaze kureba amafaranga uri bwishyure uhita ukora hano kuri buy USDT with 0 fee. Iyo umaze gukora hano kuri buy USDT with 0 fee bahita baguha imyirondoro ye ya mobile money, ubwo ni nimero ye ya telefone n'amazina, ukahita umwoherereza ibi 4500 kugira ngo aze kuguha aya madolari 3 n'ibice 05. Wamara kubimwoherereza uhita urya screenshot yuko wohereje ya message baguha yuko wamwohereje amafaranga, bahita bakwereka aho uyishyira kugira ngo werekane ko wasoje kwishyura. Ukayishyiramo iyo screenshot ukohereza, ugategereza. Nta kindi uhita ukora, urategereza, nta handi ukora. So iyo asoje kuyaguha nawe amadolari 3 yamajije kuyaguha, bahita baguha indi buto ivuga ngo emeza ko wakiriye amafaranga. Ubyemeza ari uko wayahawe, ukahita ubyemeza, biba birangiye. Ubu umajije kugurira amadolari kuri momo yawe. Ngira ngo urumva ko ubwo buryo ntago bukomeye, buroroshye. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Tuvemo dusubire kuri dashboard yacu tuzeho. Uburyo bwa kabiri bwo bugusaba kuba ufite amadolari nibura 10 kuri Binance, kuko niyo minimum aba yemerewe koherezwa. Warangiza ugakora hano kuri deposit, warangiza ugakora kuri USDT,
kaza ugahitamo network uri bukoreshe, kadukoreshe Ethereum, iza mu minota 7, RC20, tubona address ukayikopiya. Iyo usoje kuyikopiya ujya muri Binance yawe ugakora kuri withdraw, warangiza aho bakubaza network ugahitamo ya yindi wahisemo RC20, aho pasting address ugapastingamo iyi address nkopiye hano akaba ari ushyiramo. Ubundi bahita babikwereka ko minimum yo kohereza ari $10, ukahita uyashyiramo ukahita wohereza. Mu minota itarenze 7 amafaranga abageze hano kuri balance. So tumajije kubona $10 muri exchange yacu. Exchange ni iya mbere, wallet ni iya kabiri. Turi gukorera hano muri exchange. Igikurikiraho ni iki? Igikurikiraho ni ukugura amakoa. Uhituza hano kuri twa turongo ubundi hano mu nguni, ukahita ushaka handitse convert ugakoraho. So hano bahita baguha udushwa tubiri. Hari gukonvertinga USDT muri USDC. USDT urazirekeraho kuko nizo twaguze. Ukore hano hasi usacingemo koa, ngiyi hano uyikoreho. Ubwo tugiye gukonverta USDT muri koa. Hariya tubonye ko tumajije kwigurira $2 n'ibice 0.5 kuko nabyo babiduhayemo. Urabona sindayashyiraho, niyo mpamvu bambwiye gutya. Ariko urabona iyo ushyizemo 3 n'ibice 0.5 bahita bakwereka koa uri buhabwe. Shatse warekeriza cyangwa ugashyiramo izihwanye na ziriya batubwira gutanga. Reka turebe dushyizemo $2 ni kwa 47, 2 n'ibice 5 kwa 58, 2 n'ibice 7 kwa 63. So hano mfiteho balance ya 0 USDT. Ubwo icyo uhita ukora ni iki? Iyo umajije kureba washyizemo USDT ko ugomba guhabwa, hano haba hari buto hasi, hari umutuku ngiye nuko na balance mfite, haba hari buto ivuga ngo convert, ukahita uyikoraho. Nako kanya ama USDT yawe uba umajije kuyaguramo amakoa, uhita ugira koa muri wallet yawe nkuko ubu nzifite. Ukahita uvamo kaza hano kuri asset. Urabona ngiye kuri asset nifiteho koa 174. Izi nizo majije gukorera muri Koazage, izindi narazibikuje 174. So nazikoreyemo mpita nzivana muri wallet nzizana hano muri exchange kuko niho mbasha kuzigurishiriza, cyangwa nkanazikuraho nzijyana muri Binance, niho nkunda kubika USDT zanjye. Ibi turabisoje, tumajije kubona koa turi bukoreshe muri Koazage. So etape ikurikiyeho aza hano kuri OKX, uza hano muri wallet. Wallet niyo Web3. Niba wararebye part 1, part 2, ngira ngo ibyo warabimenye. Uyikoreho. Icyo tugiye gukora ni ugufata za koa zacu dufite muri exchange tukazohereza hano muri wallet. So hano muri wallet mfiteho koa 27. Icyo uhita ukora hano uhita ukora kuri receive. Aha kuri receive ukahita ukora hano kuri try now, utegereza ukabivanamo. So iyo ukoze kuri try now bahita bakwereka za crypto ufite muri exchange. Urabona ngizi ndazifite, ukahita uzikoraho. Bahita bakubwira iyo bari bugukate na aya ngaya, igihe ari bukugerereho ni minota 2, ukahita ukoraho. Akakubwira ngo connect OKX wallet to your exchange account, ukahita ukora kuri get started. Hano bahita bakubwira ngo confirm, ukahita ukora confirm. Ngo bagusaba password niba ukoresha Android, ariko ngiye bansabye Face ID.
barambwiye successful connected, ukahita ukora kuri OK. So uhita ukora hano slide from right to left. Iyo usoje slide amafaranga ahita akugeraho, cyangwa za kowa zawe zita zikugeraho. Reka tubikore nabyo. So urabona wallet yagezemo, ukora icyo bita next, kakubwira ushaka koherezamo kowa zingahe. Ufite 63 kandi tuba dusabwa kwa 62, tawandikamo 62, ukahita ukora hano kuri next. Urabibona 62 ngizi, network fee ni 0.0021, ukahita ukora confirm. Genda ahita nkoresha passkey, wewe bagusaba password. So hano mba nsoje kohereza kwa 62 muri OKX wallet. Ketuvamo. Urabona kowa zangezeho exactly. Ngira ngo urabibona. Kowa zangezeho 60. Ako kanya ngizi zaje, nari mfiteho 27. Ko 62 zijeho mitangira kowa 89. Murabibonye uburyo tuzoherezamo. So etape ya nyuma ibikurikiyeho ni ukwiyandikisha muri kowa zaje. Ngiyi message barayimbwiye ko 62 zabaye withdrawn. Icyo dukurikijeho ni ukwiyandikisha muri kowa zaje. So urajya muri comment ya mbere, urahasanga link nasize ya kowa zaje hasi muri comment ya mbere. Nurangiza iyo link iraba imeze nk'iyi ngiyi iri hano neza photocopy, uhita uyikopiya. Simaze kuyikopiya. So guys, iyo umajije gukopiya ya link ya kowa zaje, uyituza hano muri Web3 cyangwa OKX wallet yawe. Uhita ukora hano kuri explore. Iyo ukoze kuri explore, urabona hano hejuru hari akantu ka search, ugakoraho. Warangiza ya link yawe ukaza ukayipestingamo hano. Gupestinga niba utabizi ukoraho ukagumishaho, hakaza akajambo ka paste na autofill, ugahitamo paste, ya link ibigiyemo. Warangiza ugakora hano ugategereza. So angahe impamvu bazanye bino nuko ngewe nsanzwe nyirimo. Ego ikintu uhita ukora hano, bahita bakubwira haza akajambo gasa ubururu kanditseho ngo connect wallet. Uhita ugakoraho. Aha hejuru hano hari wallet yanjye, uhita ugakoraho. Iyo ugakozeho bahita bakuzanira amoko ya ma wallet ufitemo. Wowe uraza gusangamo OKX wallet, MetaMask wallet, wowe uhita uhitamo OKX. Yisoje uhita ukora kuri confirm, wallet yawe itizamo hano, itigaragara hano hejuru. Hano hasi baba bakubwiye ngo sign up with kowa 60. Ubwo uhita ukora aho ngaho kuri sign up with kowa 60. Ibiri hano aha ngewe hari proceed to dashboard, wowe haba hari sign up with kowa 60. Uhita uzikoraho. Aho hari kowa 60 ni ukora. Warangiza ukahita ukora kuri confirm, ukahita wemeza ko wohereje kowa zawe. Ubu usoje kwiyandikisha uhita winjira muri kowa zaje. Iyo winjiyemo usanga hameze gutya. Iyi niyo dashboard ya kowa zaje. So hano hasi bahita baguha claim reward y'ako kanya, ukahita claiming. Iyo ukinjiramo muri X3 matrix na X6 matrix, level ya mbere muri X3 matrix irafunguka na level ya mbere muri X6 matrix irafunguka. Kugira ngo uzamure level bigusaba izindi kowa 60 zo kugira ngo ugere kuri level ya kabiri. Ubwo ugomba kujyanana
niba ugeze kuri level ya kabiri kuri X3 matrix na X6 matrix, nayo uba ugomba kwishyira nayo kuki kuri level ya kabiri. Ubwo niba X3 igusaba kuba 60, ubwo X6 nayo iragusaba izindi kuba 60. Ubwo uraba usabwa kuba 120 kugira ngo ujye kuri level ya kabiri muri X3 matrix na level ya kabiri muri X6 matrix. Birumvikana? Niba utumva ibi bintu bya matrix ndi kuvuga, hari video nabikoreyeho, hari video nakozeho, uyirebe urayibona ivuga kuri X3 matrix na X6 matrix uburyo bikoramo. So izo waninze cyangwa izo wabwa ku munsi ziza hano. Ibi byo narabisobanuye cyane, genda ubirebe. Aha narinje kuvuga ukuntu twiyandikisha muri Coazage. Hano ubusoje kwiyandikisha muri Coazage. So guys, nuko bikorwa, ntago bikomeye. Niba ukunze iyi video, kora like, comment na share. Ntibibagirwe gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu zindi video. So guys, ciao, hasta la vista.